Nyine umusore umuntu yampaye ipantaro ipantaro iba nini rero nyikishiramo gikandara noneho kumwe rero umuntu ayikurura mu nda akagenda akurura yegeranya ukayisanga imeze nk'ifite amarinda nk'ayingutiye nkahimbaza nagira nkumva umuntu araje aranyegiye gake yatewe ni atizamura imbere byamanutse rero ndashima Imana ariko ndi kukureba iyo ngezanga ibintu byambaye iyo ngeza rero nge ndavuga nti ndashima Imana ko batakimbwira ngo ninzamure imbere byamanutse Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Imana niya Mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wabuheza ubugari bwawe mwami wanjye na wabuheza ntugira itangiriro ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye nasatse umugore w'ibyishuri ntabizi dusezerana ku wa gatanu kuri wa gatanu ugakwirimba duherekeje abashyitsi ngize ngo ndasenga barambwira baterekera iyo asanzwe agwa komera ushikame wisubira inyuma nubwo bikomeye siko bizahora nyuma y'imisozi nyuma y'intambara hariya hirya hari ibihembo mbabwira buryo kinahingiye umuntu twavuganye ko ampembe ibijumba birangira ampembye ibivuzo imvuzo izi ngizi zo mu kigage azimemba ndi n'umukristo kandi nawe tunasengana umubiri w'amaganya wuzuye intambara n'imibabaro mbega umubiri we umubiri we umubiri umuntu utuye mu mubiri araruhije imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza kuwa mubiri biba mu muntu bikamubata kandi akumva ntacyo bimutwaye nyuma byamara kumugaruka kibuka ko yari ari mu mubiri iwacu sina mu biro byumve nza gusiga nubwo tubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro uzasigara amen ngayo ngo kumubiri nuko teye nambara ipantaro isadutse ku ivi ipantaro isadutse ku ivi iracika nyishyiraho ikirimo nacyo kiracika ibi rero umuntu agira gutya agahimbaza n'abandi guhimbaza imana ndi guhimbaza nkirinda kujya mu bantu kugira ngo batabone ukuntu ku mavi bimeze ntabwo kubera ko burya umwuka ntacyo apfana n'ubukene n'ubuzima tubayemo nagera igihe nkumva biranze nkumva nanjye ngiye guhimbere nagiye nkabona nageze imbere nagiye guhimbaza naho nzagarura ibitekerezo nkabona abantu bari baraseka nkagira ngo ni ugufashwa naho naba ari kureba uko birebaguza ku mavi kandi ari abakristo iyo Yesu aza mu isi akaza areba uburanga akareba ubutunzi akareba ibigango nge nari kubuwande shimwa gitare kuko utarebye kuri ibyo nange umunyago wawe nzahora nkushima iyo ndirimbo wayigiriye akangahe ahubwo indirimbo shaka turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo aho muherereye hose amahoro y'Imana bane namwe amazina yanjye nitwa Senga Isaï ndagusabye niba ari ubwa mbere ufunguye iki kiganiro cyangwa se ukaba utarakora subscribe ntiwibagirwe kuyikora ndetse ndagusabye ikiganiro cyoherereza inshuti abavandimwe urabugize neza Imana iguhe umugisha gahunda yacu rero hano ni ugukomera ibitworoshya byo bigenda birushaho kuba byinshi ariko Imana ishimwe bwo ihari nk'Imana itari indorerezi nayo ibereyeho kudukomeza iyo umuntu yayegereye ubuzima burahinduka ndetse umuntu akahakura n'imbaraga tugize amahirwe yo kubona umukozi w'Imana ngira ngo muramubona kuri screen zanyu turamwakiriye mu izina rya Yesu murakoze cyane Imana yo mugisha mu izina rya Yesu Kristo amen kunza makuru ni meza cyane urakomeye yego turashima Imana umwami araturinze namwe ndabona umeze neza amahoro imyaka myinshi yego njye nguheruka harashize kuva covid yatangira n'ubwa mbere nkubonye
ahubwo se mbere ya covid ho wari umeruka ryari mbere ya covid ho byarashobakaga kubera ko kwakunda abantu bahurira mu mugi wa mu isoko ariko covid kuva yatangira n'ubwambira nkubonye ndabona warabyibushye usa neza wagira ngo covid we ntacyo yagutwaye cyane no nizabukuru oya nta na izabukuru se zituma umuntu amera neza kurushaho nyine ni nkako nyine iyo mutubwiye ko turaza kuri kamera natwe twishyiraho gakotoro oya ariko igihe cyose ubusa neza buri umujene turabikesha Kristo ako ku bantu bakubonye bwa mbere amazina wenda banze twibwire ku bantu bambanye bwa mbere Mbese kumbona uru rugendo rugiye kundusha kandi nyigenda ko narutangiye mbona ari kibaya nkareba hirya nkarora hino hose nkasanga ari bibaya Komera ushikame wisubire inyuma nubwo bikomeye siko bizahora nyuma y'imisozi nyuma y'intambara hariya hirya hari ibihembo nitwa Abingenzi Gonzague umupapa mfite umugore n'abana batatu ba ubyara banje mbyara Komerci kame witsibiri nyuma nubwo bikomeye siko bizahora nyuma y'imisozi nyuma y'intambara hariya hirya hari bihembo Amen Amen Komerci kame ushikame nubwo bikomeye siko bizahora Njyewe no kumva ko hari imiri ijambo komera Buriya mu buzima nta hantu umuntu ajya agera yumva yakomeye adagikeneye ijambo ryo gukomera nibibaho nta no umuntu we ukiri hasi ukishakisha gukomera abyumva cyane murakomeye wowe ndakomeye ndashima Imana gukomera tuvuga uko dufite Kristo Habayeho wenda kugira gutya wenda umuntu akajya icyo bita idonido wenda hari aho wareba ukavuga uti umuntu ntakomeye ariko twe kuko dufite Kristo ku bwa Kristo turakomeye kandi turanyuzwe burasa umuntu adafite Kristo ntashobora gukomera ngo bikunde ubwo nabo bafite ikimukomeje ariko imbaraga nyazo zikomeza ni za Kristo icyo rero kimukomeje gifite difference gifite imbaraga ki ziruti za Yesu kuko buriya gukomera mfite Kristo no gukomera undi afite ikindi kikomeje kitari Kristo Yesu ubwo wakomeye nini ahubwo wena ntekereza ko umuntu ashobora kuba akomeye koko ariko akaba akomeye uburyo ashobora no kuzoroha ubivuze neza kankubwira iki wenda ni examples ndibuguhe ndibintu nka bibiri cyangwa bitatu ushobora gukomera bitewe n'umuryango uvukamo yego cyo ni kimwe ushobora gukomera bitewe n'amafaranga ufite ubutunzi yego ufite ushobora gukomera bitewe na titre ufite muri ibyo byose nkubwiye rero byose birashira biragukomeza bikaba byanakoroshye eh birashira ni hatari byose birashira nimvuga ngo byose birashira ubyumve ko ushobora kuvukira mu muryango ukomeye nyuma ukaguhinduka bikaba nabi ukaba nk'umuntu utarugeze uvuka mu muryango ukomeye kandi hari n'abantu badukurikiye hano bavukiye muri iyo miryango ikomeye uyu munsi mushobora guhura ukibaza ngo mbese uni kanaka wo kwa runaka wo mu muryango umeze utya bikaba byagucanga kandi kuba uwo muryango ukomeye ntibumuze kubaho nabi akaba ariko wanagenze ugasanga yigeze kubaho neza bivuga ngo rero ashobora wenda tuvuge wenda niba arajyaga kwiga akajya kwiga agiye ku modoka akarya umugati mu gitondo saa sita akajya arya bamwinginga bamubwira ngo tomera nutu bamubwira ngo bravo ngo ngera utamire nutu
akiga akiga akagirira secondaire bamuha argent de poche yamara yinahagije yamara kurangiza ibintu byose wazajya kwibunuka bona wenda nubwo arangije kwiga bitewe n'ikosa rimwe akoze cyangwa se kwibeshya rimwe ku kintu runaka akikangura atakiri mu muryango akikangura umuryango utakimubwiye ngo ntukibarwa mu bana bacu icyo gihe kuba yarakomeye cyagiye hacyo bimaze umunsi adakomeye none se noneho bihuze cyangwa se wabitandukanyiriza he kuvuga ngo Yesu aragukomeza ibihe byose bitandukanye nuko ibindi umva uburyohe buri muri Yesu gukomera ufite Yesu mbo Yesu wacu ntago tuvuze ko iyo turi muri Yesu tudahura n'amakuba naba abandi bahura nayo nayo natwe duhura nayo ahubwo icyiza iyo turi muri Yesu source ya mbere turanyurwa nicyo cyano cya mbere uhita wiga kuburi kumwe na Yesu kunyurwa uhita unyurwa tu ntago ujye kwikaranga ngo uvuge ngo yango uyu munsi ngo ngiye n'amaguru ngo ndabona bitagenze neza Yesu yagenze inshuro zingahe n'amaguru kandi batubwira ngo tugire ikirenge mu ugenda wishimye uvuga uti iby'Imana ikora biradutangaza ntanuwabimenya uko biri ikirometero kikaba kirarangiye nta bintu byinshi ariko na Yesu ajya kugenda yaravuze ngo mbasigiye amahoro yego noneho ahita yatandukanya n'ay'isi yaguha yego ayatandukanya n'ababyeyi baguha n'ay'isura nziza cyangwa amafaranga aravuga ngo si nk'ay'ab'isi batanga aya mahoro rero uzi ko iyo ufite aya mahoro ya Kristo urabona umuntu hano hanze umenyere kuvuga kubaho neza kurya neza iyo aramutse abonye atagiye kumeza ngo bigende nk'uko yari asanzwe agenda aho bigende neza atangira kubogoza akavuga ati turapfuye turashize ibibazo byavutse birebire mu gihe twebwe muri Kristo niba wibuka iyo tugiye kurya kwakira ifunguro ryose turavuga ngo Mana tugushimiye ibyo kurya uduhaye bya none nuvuga ngo tukimara kubishimira ubwo turanyuzwa ubwo tunabayeho neza nta kibazo byaba birimo umunyu byaba bitarimo umunyu byarimo amavuta byaba bitarimo byaba bihagije byaba bidahagije tukimara kuvuga ngo tugushimiye ibyo kurya uduhaye egare ubwo turahaza twanyuzwa amahoro yabonetse Gonza ukurikije ubuzima babayemo byanze bikunze uranduta ntagare byanze bikunda uvuga ngo ndakure yego bihagije hanyuma experience y'ubuzima wagize cyane cyane ko wowe uri umugabo nge sindashaka ariko uzagira aho ushake yego nzagutumira hanyuma ugakurikiza experience cyangwa ubuzima wanyuzemo kugeza uyu munsi nihe hantu uvuga uti ko guhura na Yesu byaramfashije iyo tutaba turi kumwe hano ntabwo isi yari yanyoroheje amaboko y'isi yari yanyoroheje ku rwego nari no kurangira nkomezwa n'amaboko y'Imana mbo mbajije ikibazo kiryoshye ariko gihereye kure kirimo igisubizo gihereye kure kuko ahangaha wahita ujya gutekereza ubuzima umuntu yavukiyemo ugahita ureba uko wakuze ukongera ukabuhuza n'igihe uhagazemo icyo gihe nicyo gisubizo waba nicyo kibisubizo cyawe kijyanye n'ikibazo ubajije icya mbere Gonzague uyu Gonzague ni ukuvuga ngo narize niga amashuri atandukanye arimo primaire arimo n'imibabaro yego n'imibabaro irigwa none se wagize ngo ibintu byose ntibyigwa birigisha nta kintu na kimwe kibaho kitigisha kandi kitigwa kuko buriya ahantu hose uzanyura ukabona ari ikintu gikomeye uzakitwareho neza gishobora kuba kiri kukwigisha ahantu uzaca mu gihe kiri imbere sinzi ni ikintu umuntu uvuze icyumvise byumva nugera mu gihe gikomeye mu gihe kiruhije uzabe maso ukurikirana ukuntu uri buhanyure kuko birashoboka ko imbere ushobora kuzanyura handi hantu hakomeye
kurenza aho ngaho nyuze kurushaho kurushaho so ndavuga gutya ncengeye kuri kingi iki njyewe ndavuke mu rugo rukenye urukenye rukenye hashi yo gukena hari abakene umvuka ngumva marakene kumva ngo arakenye kumva arakenye ariko ni iki kimenyetso nubwibuhamya yado utwereka koko yarakenye kintu kimwe nge nakubwira wenda cyerekana ubukene cyangwa se twari dufite iwacu ndibuka niga muri primaire mu wa gatatu hari ya muri 85 hari na gatano afunga muri 85 wigaga muri primaire yego baba noneho hiyara hari muryango bagahwitwaga Caritas baje bigeze gutanga ibikoresho byinshi mu bantu batanga ibyo kurya batanga ibintu bitandukanye ako mu bintu bari bazanyemo ikirangite kirangite urakize ikibuka cyarufuka cyake naho ko nubu abantu babiraramo barabifite noneho kiza ari kimwe bashaka abantu bazagiha kandi ntikizasubirayo uziko bakoze ibarura yego muri serire akera kiraho amaserire segiteri yacu igizwe n'amaserirane maserire yose basanga urugo rw'iwacu nibwo twatwara icyo kirangite kandi papa yari akiriho na mama akiriho kandi hariho abapfakazi hariho imfubyi hariho n'abandi bantu bari muri iyo segiteri ariko urugo rw'iwacu turagitsindira urumva twari ku ruhe rugero ugiranije byari byoroshye wa byari byoroshye mbo gukurira aho ngaho rero ntabwo ari ibintu byoroshye ndibuka ko hari igihe najyaga kwiga nkajya kwiga mfite imibare nageze mu wa gatanu primaire niga kujya niga ariko nacuruza utuntu tujyanye n'amavoka imineke ibintu nk'ibyo mbese nkacuruza kugira ngo nzabone udufaranga ariko nubwo nabicuruzaga ntibyambuzaga kubaho nabi cyane ko iyo najyaga gutera imbere inzara yaranyicaga yamara kunyica ugasanga wenda nk'umubyeyi akambwira ati ariko se wa mwana ejo waraburaye wabwiriwe n'uyu munsi uribwo ngira uburaye ejo uzajya kwiga nanjye nkabura uko ngira nkaba ndayafasha karangira mpombye ntabwo nigeze ntera imbere kuko ibyo natekereje gucuruza kubera ubukene nyuma maze kuba umusore aba nk'akana kakangavu k'ingimbi mbo nza kugira igihe mbona ko kuko papa na mama bapfuye ndi muri icyo gihe cy'ubusore bw'ubugimbi ukuntu nyine bishwe n'indwara cyangwa n'indi mpamvu ni indwara barapfuye bamaze gupfa rero mama yari umucanshuro canshuro abazi ndabazi bahingira abantu gahinga bakaguha ibijumba gahinga bakaguha bimwe bita nyakabyizi aya nyakabyizi ni guca inshuro biratandukanye nyakabyizi ni uguhinga uhingira amafaranga noneho guca inshuro ni uguhinga inshuro rero ni uguca guhinga bari bugupimire niyo nshuro inshuro ni ibyo kurya bikomoka ku nshinga inshuro zo kubara kubara ni uvuga ngo bamuhaye inshuro zingahe inshuro se ntuzumvise bamuhaye inshuro eshatu z'amasaka mu ngemeri bamuhaye inshuro imwe y'agataro k'ibijumba bamuhaye inshuro niyo niyo sorute y'inshuro ndabyumva inshuro rero nara mama yaramaze gupfa na papa abari ngenshi inshuro ndahingira abantu hari naho nigeze gusurana ku mbuga zitandukanye nk'uko nyine namwe nabasuye mbabwira buryo kina hingiye umuntu twavuganye kwa mpembe bijumba birangira mpembye ibivuzo imvuzo izi ngizi zo mu Kigage azimpemba ndi n'umukristo kandi nawe tunasengana nyakuguhemba aravuga ati ngiye kureba gutyo byarabaye
noneho aho ngaho nibwo nari nkikizwa ubwo nari nkikizwa nibwo nari nkikizwa nkizwa nje muri ubwo bukene bumeze gutyo noneho nuko gukizwa ngeze mu nzu y'Imana ikintu cy'ambere nageze mu nzu y'Imana ntavuga kubera niba ari amagorwa niba ari ubuzima cyangwa se niba ariko iwacu dukoze ntago nari guterura inkuru ngo numve naganiza abantu cyangwa se ngo numve naganira ibintu bishyushye bikomeye cyane nk'uko numva abantu baganiye nkabona ibintu byashyushye birakomeye ntabyo narinze ngeze mu itorero rero nsanga baraganira ngeze mu itorero nsanga baravuga rimwe na rimwe nkumva natega amatwi ariko kugira ikindi kintu nakongeraho umva ntago ndi kukibona ubwo rero ikintu cya mbere byankoreye nkigera mu itorero nageze ndafunguka ndavuga mu gufunguka kuvuga noneho ngeze aho nakwa kujya gusenga kugira gute kuba twigisha ijambo ry'Imana ntangira kwiga kunyurwa nangira kwiga kunyurwa naba ntambaye ipantaro imwe nkaba nzi ko iyo pantaro ari iyanjye utu nta yindi inkweto zo ntago nazambaye ndi umuntu mukuru nazambaye ndi umuntu mukuru kuko ndibuka ko nigeze gutunga kamambiri imwe nyimarana igihe kirekire kamambiri iracika ndayidoda irongera iracika uziko kamambiri ijya gucika igahera ku gitse ishira noneho iracitse ku gitse nyishyiraho ikiremo irongera icika nyikubita ikindi kiremo irongera icika nyikubita ikiremo ku gitse kamambiri iragenda igira taro kamambiri yagize taro nambara ipantaro isadutse ku ivi ipantaro isadutse ku ivi iracika nyishyiraho ikiremo nacyo kiracika ibi rero umuntu agira gutya agahimbaza naba ndi guhimbaza Imana ndi guhimbaza nkirinda kujya mu bantu kugira ngo batabone ukuntu ku mavi bimeze nawe kubera ko burya umwuka ntacyapfana n'ubukene n'ubuzima tubayemo nagera igihe nkumva biranze nkumva nanjye ngiye guhimbere nagiye nkabona nageze imbere nagiye guhimbaza naho nzagarura ibitekerezo nkabona abantu bari baraseka nkagira ngo ni ugufashwa naho naba ari kureba uko birebaguza ku mavi kandi ari abakristo yari abakristo ariko sinabarenganya Imana yagira ngo inyigishe kubwo ubuzima nubwo bubaho hari ndibuka umunsi umwe nigeze kujya gutya umugabo umwe arandeba asanga rwose nkeneye ipantaro noneho arayima ariko ushingiye uko nanganaga nuko nareshyaga ipantaro impaye mu burebure birahura ariko mu nda iba nini kuko nangewe namenya ko nambara amaze imyaka itatu nubatse niho namenye ibiro nambara menya nuko nambara mu nda icyo gihe nubatse nasanze maze imyaka itatu nubatse nasanze mfite ibiro 43 nambara 26 mu nda wamenye doki nimero igukwira nimero inkwira mu nda yariyo noneho rero nsubiye inyuma aho gato nyine aho nyine umusore umuntu yampaye ipantaro ipantaro iba nini rero nyishyiramo gikandara noneho kumwe rero umuntu ayikurura mu nda akagenda akurura yegeranya ukayisanga imeze nk'ifite amarinda nk'ayingutiya ndahimbaza nagira aho nkumva umuntu araje aranyegiye gake yatewe ni atizamura imbere byamanutse rero ndashima Imana ariko ndi kukureba iyo ngeze aha ibintu byambaye iyo ngeze aha rero nge ndavuga nti ndashima Imana ko batakimbwira ngo ninzamure imbere byamanutse ariko kubihuza rero no kuba dufite Kristo yego nuko iyo ntagira Kristo nari guta agaciro mu buhe buryo nari kugira ngo nkimva ko ndi umusore wenda nkumva hari uburyo nakwirwanaho kwirwanaho basore umwe ajya birwanaho akagira nk'imishinga nk'imwe yo kwesikoruka cyangwa se kwiba ugasanga utaye agaciro utayibaba uranakubisikura navunitse ugize ute upfuye imbura gihe urakenyutse ariko hanyuma yo kunyurwa Kristo naje kugera igihe nyine nabaye umugabo
mugabo mu buryo bugoranye ariko birakunda noneho muruko kuba umugabo nabwo mu buryo bugoranye nza kugera igihe niga ibintu bijyanye n'ubwubatsi nize ko bakangiye wungubu noneho maze kubyiga ndabyiga ku bantu bemera ko Imana ivuga bazi ko Imana ivuga nge nibo mvugana nabo Imana yabwiye iraza irambwira ngo nubwo byiza se ko kazi kawe uzankorera ndabwira nti nzagukorera ariko nabwo nkakora kuko buriya nanga umuntu ushobora kumbwira ngo kuki wabuze ubwenge mbese gukorera Imana byakubuza gukora ikandi kazi cyane ko niyo dusumye yanditswe byera Pawulo yakoraga umurimo w'Imana ariko ngo kabuha n'amahema kiriho nacyo njye nyibwira abana barokore bagera igihe bakumva ngo Imana yaravuze akayicara akicara gatuza ngo Imana yaravuze ngo izakora ngo Imana yaravuze ngo izakora rambura amaboko numara kurambura amaboko Imana ihe umugisha icyo wakoze cyane cyo ngo icyo nabari cyiza nangira niyo sorte nayo nsohotse irangira mbwira ngo nubu gisiko akazi kawe rero mu gihe cyo gukora stage y'ibyo neza niho nakoze iriya ndirimbo Dawidi abuswa bigenza turi mu masengesho Imana iruruka irambwira itihaguruka nkorera nabibwira nti ntago nzi ibyo nkora sinize ibintu bijyanye na bibiliya ibintu byo kujya kwigisha nzabwiriza kanaka bahari ntuzi ko bazi kubwiriza kundenza mbese nkagiye nanyereka amazina y'abantu bazi kubwiriza bafite ibyanditswe byera muri bo nge rero nanjye nkumva nta kintu mfite ariko fina Roma naje kwikangura umuhungu wari umaze kutwigisha ku nkuru za Dawidi aratwigisha inkuru za Dawidi zigenze nyinjiramo ziranyohera ageze muri Zaburi hano Dawidi muri Zaburi ya 38 Dawidi ari kuyivuga amazina aravuga ati narakonye uri Imana nyaba ati izina rya Uriya ako niko kaje karagera kamera nka kode mu mutwe wanjye ndangije nti Dawidi abuze uko abigenza ndi mu nguni Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wabuheza ubugari bwawe mwami wanjye na wabuheza nugira itangiriro ntugira n'iherezo ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye iyo ndirimbo nyiririmba nahitangiye numva ntazi ibyo ndimo nshyiramo ibitero bari gusenga ni ugiriye mu nguni n'ibiremo byanjye aho bazarangiriza amasengesho ko twari mu masengesho iminsi itatu kera twarasengaga ukuntu ukabona biraryoshye nashatse kukivuga nanga kuguca mu ijambo twasengaga tutitaye gonza ukumva ni kibatsi gihari kandi abantu batitaye no ku buzima utitaye ku buzima utitaye ku bindi ndabona nk'ubu abantu basiga bajya gusenga ari abasore n'abakobwa bati buriya bagiye mu byabo bajya gusenga ari abagabo n'abagore bati buriya barateritana mbese abantu bagatekereza ariko wa muntu uri kutwumva ndibuka ko hari umunsi twagiye gutya utitaye ku bakobwa mwicaranye aho utitaye ku bagore bari aho ngaho utitaye kuki mugasenga mukimbika ukumva ko mara kuzamura isengesho ukarizamura nibuka umunsi nigeze gusenga ndasenga niba bari bampaye ngo ninsenge ngo iminota ngo mike niba ari 5 bari bampaye narasenze kuri 5 ndafatisha ndasenga 10 irarangira ndasenga 20 biruzuye abandi nabo bafashwe nabo barazamura barongeye barazamura ngarutse nsanga twese turi gusenga kandi bampaye iminota mike ndongera ndataka ntangira bundi bushya turongera turasenga maze kwataka mu gusenga bundi bushya nagiye kwikangura mbona dusenze isaha n'iminota 40 kandi tudahagaze noneho uyu munsi wari uburyo abantu basenga ukabona basenze nk'iminota 5 ariko ukabona hari uwarambiwe ariho arareba utari kureba ariho arareba muri telefone telefone nazo zaje ari nk'ibigirwamana abantu dusa nkaho twigarukira dusore twahoze uretse gato nibyo nkubwira ibitworoshya amaboko atworoshya reka tubivuge ngo ibitworoshya gonza bigenda birushaho kuba byinshi kandi n'abantu bakajya ku ruhande rw'ibitworoshya
ibidukomeza ntitukibishakisha cyane ngosha kuko ndabyibuka aregiye abaga wasenze amara gusenga aho naniriwe naho ryamye aho mushiki wacu naniriwe naho ryamye nta bintu byo kuvuga ngo dore ngo isoko ryamye hagati y'abagore ngo uko ryamye hagati y'abagore reka neza ukiryamira hakaba giye ugaramye aho ngaho cyangwa se wubitse ndaho ngaho cyangwa se uhengamye aho ngaho bashiki bacu batasiye ngo uyimbeho niri umwice akagutwikira igitenge yagutwikira igitenge cye kandi ukumvura nyuzwe kuba nta kibazo cyari bana mutwumva wari uyu munsi aramutse akikorosha itangazamakuru usibye ni itangazamakuru mwajya no muri ribo bavuga bati ariko ibyo ni byagiye biduha biduca intege ibyo bitwambura imbaraga ryagiye bitwambura gaciro bikatwambura imbaraga twajyaga dukoresha dusenga kuko uyu munsi ntago tukisanzuye nkuko mbere bisanzuraga uyuzumve na zira ndirimbo gonza uzizana zira ndirimbo n'ubuzima ubuzima zari ziryoshye hari ndirimbo bumva zimeze nko gutera morale hariyo nakoze ejo bundi yitwa ngo urugendo urugendo hako rero nawo maze igihe nayo yose uta nta kintu oya uzasoreca no yanjye mfite indirimbo nshya nyinshi cyane cano yanjye ni amazina yanjye yombi yego abingenzi gonzage wageze urazibona nshyashya rero hariyo nakoze ejo bundi yitwa ngo urugendo nayireferaga ko kuri hari wasomye igitabo cy'umugenzi cyose ariko nagiye ngisomaho hari agace rero uzageraho mu Kristo aho yageze abura inzira za gahinda gasaza yari yazivuyemo n'ibyo byose ariko ngo aza kugira ahantu abura inzira none ngo yumva ngo akogeye yumva ibiboroga hirya no hino akabona imbere umwijima gusa noneho nyuma aza kubwirwa ngo nta gukata nta kugira gute ari ukugenda imbere gusa ngo kumva umworera w'abantu bagiye bahanukayo bagiye bapfa noneho akajya abona ngo hari n'abagiye bagwa nzira iyo ndirimbo rero nayiririmbye nirefera ku iyo ndirimbo kw'icyitabo cy'umugenzi ni indirimbo nayiririmbye yego numva iraryoshye hari n'abamwambwe bamubwiye bati rwose antuka mu gihe wari umaze igihe utaduha indirimbo irongeye tuguye neza nuko ariko ntabwo indyohera ku rwego ngewe nk'umuntu uri kubyumva nubwo wenda baba bamvuga ngo yabaryoheye ntabwo indyohera ku rwego numva ruhwanye na za ndirimbo nakoze za mbere ngewe nk'ubona iriya ndirimbo iyo iriya ivuga ngo siko bizahora siko bizahora mbese ko mbona iriya nahereyeho yego iriya ndirimbo ni indirimbo naririmbye bitewe n'ikigeragezo nari ndimo twagiye tuganira ngenda mucamo no kubangura kugira ngo abantu wenda tubabwire wenda nk'ibintu nk'abingahe bishobora kubafasha muri urugendo cyane ko igitumye tuza hano cyakuri uyu murongo niho ivuga butumwa turi kurikorera nicyo gihe dufite kandi tuguma kukibyaza umusaruro rero nimva hano nkava hano nta kintu kigufashije ntabwo ndi bugende neserewe ikintu cya mbere ngiye nshaka kukubwira ni iki ngiki ni ukuvuga ngo ubuzima twabayemo bwa mbere bwaduteguzaga ibi bihe tuzageramo n'ukuntu tuzabicamo kuko nubwo nkubwira ngo twabayeho mu buzima bubi turasonza ugera gute byari bitegura ko imbere hazabaho n'indi nzara iteye ubwoba gusenga twagiye dusenga bemwe wibuka ko twajyaga dusenga imana ikatubwira ngo mbahaye imbaraga ikatubwira ngo mbahaye umutaka ikatubwira ngo ndongere mbashyireho uburinzi ibyo yatubwiraga ntabwo byari byo gukora muri kiriya gihe ahubwo byari byo gukora mu gihe nk'iki ngiki uyu munsi niho dukeneye imbaraga rero abantu basenze icyo gihe dukeneye kugira ngo za mbaraga twahawe ese ziracyakora ese mu gihe kiri imbereho nta zindi mbaraga zikeneweyo ni nayo mpamvu rero nubona uyu munsi ukibasha guhagarara ukavuga uti mwami Yesu shaka imbaraga zizagufasha mu gihe kiri imbere kuko uyu munsi uri gufashwa n'imbaraga wigeze usengera mu gihe cyashize mbo noneho nari ngeze kuri ka kantu k'ukuntu naririmbye iyi ndirimbo ivuga ngo Dawidi abuze uko abigenza
David avuze uko bigenza ni indirimbo nakoze indirimbo iranyohera indirimbo ifasha abantu ariko nyiririmba ndi muye bibi nyiririmba ndi mu bibigoye ndi nyiririmba ndi mu bihe nk'ibyo ngibyo kuko ndibuka njya kuyiririmba umuhanuzi yaramaze kumbwira arambwira ati Imana igiye kukurengera Imana ije kugutabara ije kuguha ibiryo mu bantu bashonje ndimo nabivuze irambwira ati nje kugukiriza umudamu igicuri nasatse umugore igicuri ntabize dusezerana kuwa gatanu kuri wa gatanu bagakwirimba duherekeje abashyitsi ngize ngo ndasenga barambwira baterekere iyo asanzwagwa nimbevuga gutyo rero unyumve nkawe nk'umuntu w'umusore uri gutegura gushaka kubaka ugize gutyo utinda umukobwa nakunze ntigeze abikubwira ntiwigeze unabibona nta n'uwakunesheye no nakara ngo unabikubwireho wazajye kubona ukabona umuntu araguye wajya gusenga akakubwira ati baterekere iyo asanzwagwa nonese mu gihe mukundana wenda simbizi niba ari umwaka niba ari amezi nta na rimwe wigeze ubibona reka cyo gihe twakundana gari rurindo nanjye nagiye mba ikanombe niho narindi noneho rero cyo gihe dukundana rero ntago ari nk'ubu ngubu hariho amatelefone twakoreshaga nyandiko ukamwandikira urupapuro ukazamugeraho nka nyuma y'amezi abiri cyangwa nyuma y'amezi atatu nawe akazakwandikira rukazakugeraho akabigiye umusubiza urwo yagushubije bwa mbere rukazakugeraho urwa nyuma yasubije urwo rwagezeho mbere akaba ari urwo ubu mujye mushima Imana kuko muri gukoresha ikoranabuhanga ikoranabuhanga ni sawa mbo urumva rero muri icyo gihe rero umuhanuzi arambwira ati Imana ije kugukiriza umugore igicuri icya kabiri ije kugukuraho iyo nzara icya gatatu ubyo gihe nari maze imyaka itatu ntabyara irambwira ngo ije kuguha urubyaro ibyo bintu uko ari bitatu byari ibintu bikomeye navuga ngo rero nk'umuntu rero numva biranejeje gufunguka kurimba rero niwe uko byaje birafatanya ndaririmba bifatanyije n'icya kigisho wa muntu aduhaye cya Dawidi ndirimba uburebure bwawe ntawabuheza noneho rero ngo kuko naje ndirimba rero kugira ngo ninjire ku buryo nawe muhanze banyakiri naje kamashashi Kanombe niho nakoreraga umurimo w'Imana nza nje nk'umunyeshuri nyine umaze iminsi ku ishuri ndaza ndashima Imana abanye natwe ku ishuri ndavuga nti reka mbaririmbira akaririmbo baranyakira ndaririmba kuri ntuza kuri piano sente sinzi niba ari bisirimba sinzi niba ari bibembe sinzi nta maritimi narinzi ye nabwiye umuntu ngo nancurangire ati si indirimbo meze gutya gute nuko mwibwira ukuntu indirimbo igiye abashizemo ikigoma nagita nagenda gute ngi cyonze uko numvaga biri kugenda muri ritime gusa burebure bwawe ntawabuheza abantu bati yeye bati umuntu yabaye umuririmbyi ukomeye numva ni ibintu bisanzwe ariko abantu bakabibona nk'ibintu bikomeye nibwo bagize gutya bantumira muri konseri uwo munsi ngo nze muri konseri ngo nze kuririmba kandi mu by'ukuri nari mfite iyo Dawidi yonyine n'indi ndirimbo yo muri korari nari ntangiye kurepetamo iyo za Rwamagana noneho Rwamagana hari irubona noneho baranyakira muri konseri mpita mpera kuyo muri korari ya ndirimbo yo muri korari mpinzi ndavuga so ya muri korari ndahiririmba maze kuririmba abantu bati batari koko mu ndirimbo nkeya kandi mwumva ari umuririmbyi mwamuhaye indirimbo umuyobozi wa gahunda ati ngaho niyongera aririmbe izindi ndirimbo ebyiri ariko ashyiremo na Dawidi abuzwa abigenza urumva Dawidi abuzwa abigenza nayiririmbye kare none iyindi ya kabiri nawe maze kuririmba bampaye izindi ndirimbo ebyiri ntafite ubusubu wabigenje ute nicyo kibazo rero ubwo ikintu cyakurikiyeho kubera ko nahise ngira profe yako bambwiye ngo mu ndirimbo ndiburirimba ntiyaburemo Dawidi bavuga ngo ako niko karongo Imana yahise inshiraho mba ndirimbye Dawidi ndayiririmba we ndayiririmba abantu baraguruka barabyina mbese bari mu bitwenge byinshi cyane n'ibyishimo ibihe byiza biraboneka amaherezo y'inzira ni mu nzu rero ya ndirimbo yararangiye maze kurangira nshaka indi ya kabiri ndi ya kabiri nsanga nawe mfite ariko noneho mpita niyeranje
Gira umucuranzi n'icuranga atazi icuranga iki ati cura n'icuranga ariko wewe kuko imvisa k'ibintu byose ndi kuririmba bimeze nka ritme y'ibisirimba n'iki yisa kubitamo ikigoma kiraho ngaho akubisemo ikigoma kiraho kigena nka nkuko Dawidi igenda noneho mitanja muri Zaburi amagambo nahereyeho namagambo avuga ngo uwiteka n'umugeri wanjye oya sinzakena anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi uwo niwe ukwiringirwa amagambo nkaririmba uko bari gusaka bishima nkandi gushaka ikindi gitego indirimbo nyiririmbiraho irangirira naho kandi ntuzayimbaze ntayo ngira niyo ibyo bibaho hari n'ukuntu umuntu yajyaga imbere mu bihe byashize ukajya imbere ukaririmba akantu hanyuma bakagukurikira umucuranzi akagukurikira ntibigire icyo bitwa burya ibintu biherekejwe n'imbaraga z'umwuka iyo biherekejwe n'imbaraga z'umwuka wera bigira imbaraga cyane kandi bikagira imbaraga zirenze uko wowe ubitekereza n'uko wabyibwira uzi ko navuye aho ngaho kuri tele nkava nikiza ngo bataza kongera kumpamagara ngo nze ndirimbe kandi nta ndirimbo mfite uyu munsi wenda namenye ko umuntu ashobora no kugira gutya yababaza n'indirimbo ukarimba niyo mu gitabo cyane bigahura kandi ukagira nta kibazo ariko njya kwa gatekereza ntako nimfite cyane ko n'icyo gihe nta bahanzi bari bahari ngo bavuge ngo hari abahanzi reka reka umuhanzi numvaga nawe wari ukiza ari mushyashya bagezweho yari Hakizimana Evariste muri birabi acuranga iherezo niwe numvaga bakajya bamucishaho kuri radio tukumva Hakizimana nanone mugabo pasiteri mugabo nkumva nyine ngo arakubitira mu mujyi yego nanjye Rwamagana ari wowe nanjye nyiwe nshiramagateke nuko twaje rimwe na rimwe hari n'igihe ndibuka hari n'igihe bagira gutya bakatwakira bakavuga ngo twakire umuhanzi ntiyayoberwa ko ari njye babwiye kuko ntago ninzi umuhanzi n'iki ninde biza gutyo nkumva barambwiye bati ariko niwe bakwakiriye genda kuririmba ako ikibazo nibaza ngo nza mu ndirimbo waririmbye sinzi umubare hari n'izo ntarumvaho nk'indirimbo ujya wumva kuri wowe y'ibihe byose ni nk'iyihe ntayo zose iyo nzigezeho numva ntayisiga kuko nk'iyo ngivuga ngo siko bizahora ndayikunda wari wagira ko ndirimbo ivuga nk'iyemere ko bitugeraho yayemera ko byose bitugeraho urayizi iyo ngiyo ndayizi ariko hari abantu batayizi hano umuntu utuye mu mubiri araruhije iwacu si no mu biro byumve nzagusiga nubwo tubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro uzasigara urayizi icya mbere iyo Yesu aza mu isi akaza areba uburanga akareba ubutunzi akareba ibigango njye nari kuba uwande shimwa gitare kuko utarabye kuri ibyo nanjye umunyago wawe nzahora nkushima iyo ndirimbo wayigiriye akangahe ahubwo indirimbo nshaka iki ndirimbo nshaka urabona iriya umubiri mba uruduha igitero cya mbere umubiri ntihatari diyori umubiri turawusiga akoje ukazagutenguha kandi umubiri rero ukaragashya hano mu iyi si umubiri indirimbo iyo ndirimbo yatangiye ngo ngo mbega umubiri we umubiri we umubiri umubiri w'amaganya uzuye intambara n'imibabaro mbega umubiri we umubiri we umubiri umuntu utuye mu mubiri araruhije imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza kuwa mubiri biba mu muntu bikamubata kandi akumva ntacyo bimutwaye nyuma byamara kumugaruka kibuka ko yari ari mu mubiri iwacu si no mu biro byumve nzagusiga nubwo tubeshya twe turabizi uzabora naragutijwe ngo nkorere imana genda mu biro uzasigara amen ngayo ngo ku mubiri nuko uteye ziriya ndirimbo rero zabaga ziherekejwe n'iki n'izo mbaraga zo gusenga no kuzandika byavuye mu bihe byo gusenga na n'uyu munsi rero uba wumva
kubera burya kangubwira aka kantu ushobora gutakaza amafaranga ejo ukazakorera ndi umwenda bashobora kusohora kumesa kawanika bakawutwara kazagura undi ariko igihe cyose uzumva hari imbaraga utakaje mu buryo bwo gusenga nudasubira kuri ya soko ngo ngere gusenga nta handi zizava kuko izi ntiziva ku isoko hano hamorizinga nshaka kuvuga iki ndashaka kubwira ngo ibi bihe turi gutakaza byo gusenga nibyo bikamuye ibyo biha byiza abantu bajyaga bagira muri Samweli wa mbere nibice 14 guhera ku murongo wa 19 ukamanuka gutyo hepfo yego batubwira ku nkuru z'abafilistiya ukuntu ngo bagize gutya bagahagarika amatyazo kuko abisiraheli bajyaga bamanuka bakajya gutyazayo noneho ngo birangiye ngo abisiraheli baricara baratuza mu bakwi intambara zarangiye nto gutyaza kongera gutyaza kugihari hepfo ku murongo wa 20 kuko ntari buvuga ibyo hagati byose ngo nicyo gituma ku munsi w'urugamba nta muntu wari ufite intwaro ngo keretse Sawuli n'umuhungu wa Yonatani kuki se abantu batari bafite intwaro nuko ngo igihe cyo gutyaza nyine abafilisite bari barahagaritse gutyaza kuko abisiraheli bajyaga amanuka bakajya gutyazayo niba hari ikintu kigoranye amatyazo muri iyi misa abaye make amatyazo arabuze noneho n'ufite inkota aho kugira ngo ashake uburyo yagatyarishaga ke gake ugasanga karabuze noneho ugasanga ku munsi w'urugamba ubuze intwaro n'imwe kandi iki ntuzibwire ko nubwo wabuze intwaro hari undi bose batazifite woye ntago Sawuli na Yonatani babura ku bantu mu bantu bose ntubazi nanjye sinkuza ariko ntihazabura umwe cyangwa babiri bafite intwaro noneho rero kakaje kugira ngo kagukebure kakubwire ko nubwo amatyazo afunze wenda mvuze mu buryo bujemije nubwo amatyazo agize gute afunze ariko dukwiye kugira agatyazo kacu mu rugo we mu rugo binafuse ukamenya uti mfite uko ntyaza ukavuga uti nibura nshobora kwiherera njye n'umudamu wanjye n'abana banjye mbere yo kuryama tugatyazaho mwatyazaho kandi bigakunda ariko ikibazo nibaza Gonza ukuva utangiye kuririmba cyangwa se utangiye urugendo rw'agakiza ariko reka turebe mu gihe cyo kuririmba Gonza hari igihe wigeze kugeramo ugira ibihe bibi ujya wibuka uravuga uti iki gihe cyambereye kibi uravuga mu buryo bw'umwuka se cyangwa mu buryo bw'umubiri aba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ubihuje bibaho ngo ni nk'iki kintu ujya wibuka mbo arije nigeze kuraswa ndaswa na nabo dukorana umurimo muntara hari kwa kundi abantu bamusenga gutya mugasenga umwuka akaza akavuga ibintu runaka noneho undi akumvamo ikindi kintu yakumvamo ikindi kintu bikamutera ishyari cyamara kumutera ishyari bikamutera kukurwanya yego kandi wenda soko wenda n'urugero wenda n'umwana ikubwita ndagutabaye wowe ukagira ngo gutabara kwawe kwayo igukuyeho ideni kudore ku ideni ryateza umuntu kurara adasinziriye ukagira gute ukagira ngo ni ideni yishyuye kandi wenda ikintu igukijije na agisida y'igare yari gutabaye ryari noneho ukuzi akagira ngo rwose amafaranga urayabonye ugasanga arakurariye n'urugero nari nkuhaye ni muri ubwo buryo rero nahuye n'intambara ndaraswa noneho tekereza hari igihe umuntu ashobora kukurasa akakurasa ari nkawe ahubwo wibwiraga ko yakakubaye bugufi mu gihe cy'amakuba icyo gihe arakurasa ukabura ubuhungiro noneho warangiza ukavuga uti reka ndebe ko witeka gusa icyo gihe cyambanye kibi kimbana kibi ndavuga ntuwite aho bigeze
ndabona imbaraga z'abantu nta n'icyo zishobora kumarira ndabona imbaraga z'abandi bantu nta na cyokora aha ngaha sinamenya niba umushumba wigeze kumfasha yaramfashije Imana imuhe umugisha Kajabika Amone uri usigaye uba muri Amerika ntabwo yavugaga ibintu bike ariko by'imbaraga ariko akagira inama uriya mugabo rero ntabwo nteganya kuzongera wenda kumubona kuvuga ngo nzamubonegeye nk'ikintu runaka gusa cyo kuri imisozi nidahura ariko abantu bo barongera bagahura ariko idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo bizamuha umugisha yaramfashije mu icyo gihe kuko ndibuka ko icyo gihe yayoboraga mu Gatenga nanjye nari mu Gatenga ariko Kajabika Moni Imana imuhe umugisha ngenda byizeye neza ko iki kiganiro kizamugeraho nabyizeye 99% kizamugeraho hanyuma mo ibihe bibi byo ndabyumvise nubwo ari inshamake ariko sigonza wenda kuva utangiye kuririmba n'iki kintu ujya wumva kigushimisha mu ndirimbo waririmbye mu hantu hose waririmbye uvuga uti iki kintu yo ngibutse kinkora ku mutima ikintu cyanejeje na numukiraho kikanezeza ivuga butumwa nigeze nkorera mu byaro nkakora arawunageraga nkakora ibiterane bidafite n'ibyuma bimwe babanze bamwe batinya nahagera nkasanga abaturage bategereje umuhanzi gonzage nareba ibyuma nkabibura nkihambira mu ijwi ryanjye uko ringana n'utwuma wenda tugize utakamafuti afuti baterateranije bashize kuri batiri abandi bagashyira kuri za moteri zihinda ukashaka umuziki ukawubura ariko kubw'imbaraga kuko nabaga nahagurutse nanasenze nkaririmba nkabwiriza iyo nabonaga abantu bihani gunzage byaranyoheraga bikanezeza imbaraga natakaje sinazumvaga bitewe n'umusaruro mbona abantu bihani ibyo bintu byaranijijaga muzima ku buryo n'uwunjye ngerye nkabikumbura nkavuga nti ariko mana niryari naho byaba wenda nta byuma najyanye nibura nkabona abantu nkabangahe bicaye hari bategereje kumva icyo tubabwira umwami tunyujejemo nibura tukabona nka babiri bihana icyo ni kimwe cyanejeje ikindi kigeze kunezeza araho nagiye hano hirya ibutare hano bita kinteko basanga umurwayi wari umaze imyaka ibiri aryamye yarimuye n'uburiri abushyira ku rusengero bishoboka ko nahuje n'igihe cyo gukira kwe simbizi ariko uwo munsi twarasenze tugira ibihe byiza ninjira mu bihe numva harimo umurwayi ndabaza ntarahari batarahari nkibivuga baba baramuzanye njye namukubise amaso imbaraga z'umuntu zitaziza ndavuga nti ibi bintu nkoze mpamagaje mbona ntari bushobore hari ariko nibutse ko ari umwuka binzaniye ndavuga ntoya reka nsenge narasenze umuntu yikorera uburiri mu rusengero arafashwa aratahurira batanu umunsi nana batashye icyo kintu cyaranejeje akize totalement icyo kintu cyaranejeje none se nyuma yaho gonza ubwo ntiwamenye ko ufite impano yo gusengera abantu ngo unakomerezeho mbo mvuge kuri iki ngiki impano yo gusengera abarwayi ndayigira ariko ubwo ndaba mvugira rimwe n'abahanuzi bacu dufite buri imana ishobora kugukoresha none bitewe n'ikije gukora ariko ukirinda kwibwira ko igihe cyose uri buyihamagare irahita ikora imana ntabwo ari telekomande ntabwo ari harya kariya karezi bakabagira hari telekomande hana regiteri ni karegiteri noneho rero hari abantu bafata imana nk'aho ikora nka regiteri na telekomande ivuga buri mwanya barakubeshya
ushobora gusenga uri umuhanuzi uri numvugishwa uko inagukoresha n'imirimo n'ibitangaza uyu munsi ntikore ahubwo ikazakora uhavuye kazakora ihavuye uhavuye ikazakora uhavuye ego cyane rero aha ndabamvugiramo n'abantu bavuga ngo yango ngwina ariko ngo ngwino ngo akakanya ngo ngo mpite nkwereka ngo ntabwo rwose ngo ntabwo ngo ntago ndazamo uribeshya ntagaruka imana ikora ahubwo wowe urasenga gukora kwayo kugakora byaba ari igihe cyo gukora kw'imana sefini bigahita bihura katabyemera bikore kimwe nuko ushobora no gusenga mungani yego uwo muntu asigaranye n'imbaraga z'abadayimoni nke zimufashe ako kanyeze gahita zimurekura ukibwira ko n'ikindi gihe nabwo ariko bizakora reka umushobora kumusengera dayimoni zigahita zimurekura ibyo ndabyemera aka kanya gahita bikunda ariko ntiwavuga ngo igihe cyose uzahita usenga bizahita bikunda Ganza njyewe ntabwo nyuzwe sinshizwe nkurikije ibintu byinshi ufite bimwe nagiye nsogongeraho njyewe ndabizi nibaza turashaka ku buryo tuzakora ikindi gice cya kabiri nabwita cy'umwihariko wawe kaguha mikro akaba ari wowe hanyuma ariko icyo nshaka kukubaza twegereza ku musozo Ganza ubu ngubu ukurikije uko isi igenda yitransforma ukareba uko ibihe bigenda bihinduka n'ukuntu abantu nabo bahindurwa nabyo nk'umukozi w'Imana urateganya iki imbere mbo icy'ingenzi muri isi turabashyitsi n'abimukira yego icyo gikuru tugomba kumenya ko turabashyitsi n'abimukira numva Imana ingiriye neza yampa uburyo bwo kwitegura neza nkazagira iherezo ryiza nkasenga noneho njyewe urabona natangiye umuziki 2002 umunsi turi 2021 na rimwe kwinjirana muri 2022 uburyo twakoraga umuziki kera numva bwari bukwiye kugumaho ni nayo mpamvu ndi gusenga Imana mvuga ngo Imana imfashe mbona abandi bahanzi bashya bagenda bavuka nibura bazakora ibintu nubwo wenda bibaye byiza bakora ibyo kwegera ibyo twakoze byaba akarusho bagakora ibiruta ibyo twakoze byaba bibaye byiza bityo rero ni nayo mpamvu mu minsi iri imbere cyangwa se mu gihe kiri imbere muzajya kubona mukamubona Gonzage ndi gufasha abahanzi hanzi bakiri bato abahanzi bakiza abahanzi b'abana wowe washoboye kujya kuri YouTube byihorere waragiye komeza ngiye ndashaka wa mwana w'umucyaro w'umucyaro ufite bike ashoboye noneho ukeneye inama n'ubufasha no kwigishwa no kuvuga ngo aba uwakurikira iki kiganiro wagira amahirwe yo kucyumva afite iyo nyota yego yiyumvamo n'impano yiyumvamo n'akwegere yanyegere none se mu buryo bw'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana wese nta bom urabizi ko umuziki nta musaza ubamo nubwo umva ngo ngiye none amaze icyo gihe ntangira gutyo mpamvu ndi kwigisha abana mba ntinya ko après le temps nshobora kuzajya gutya bakavuga ngo ariko Gonzage ko ari umuririmbyi yasize musanzu we ni uwuhe ninde yasigiye inkoni buriya mu bintu byagoye buriya Mose buriya mpuza Mose yasigiye Aroni inkoni yego undi nawe ayisigira Yosua nawe urashaka kuyitanga ariko Yosua yakoze ikosa ryo kutabogira umuntu asigira inkoni kira kintu iyo nsomye ibyanditswe byera nkabona uburyo Yosua na Karibu bagiye nta muntu basigiye inkoni
kiriya kintu mba numva nibugize gutya nibura hagira umuntu kwigiraho hagira umuntu uvuga ati iyi nkoni nkihawe nakanaka nangereka nkomeza nawe azagira ndayisigira uri umuhanzi turi kumwe dukene kukubona uri Izayi ariko se Izayi umwana wa Izayi nuwuhe nimvuga umwana ntagaruka kurukirya imvuga yego ahubwo umuntu wakwigiyeho akavuga ati indirimbo Izayi yaririmbye yasize umuhanzi yigishije mu buzima muranabwo ga buri munsi ninde turi kubona wigiye kuri Izayi icyo kintu mba numva gikwiye kubaho rero muri iyi myaka turimo ndumva ari cyo kintu uri gukora nshaka gushiramo imbaraga nagishyiramo agatege nta bushobozi mfite bujyanye n'amafaranga nako ariko ugufite nta bushobozi bw'amafaranga mfite ariko kugiye gutya nka kwigisha nka kubwira nti dore indirimbo wayikora gutya ukandika gutya ugakora iki ngiki ukagenda ukabifatanya no gukizwa nta muhanzurimba gospel nta murimba muhanzurimba gospel ugenda muri imico ugenda gutya ukankwiga nka tukwigisha ebana ukazakura ufite uburyo ukuze ibyo bintu byambira byiza nanjye mbonye uri umuntu ngaho ukoze byaryoha Imana mu ijuru ibaho umugisha kandi ndishimye amen gonza urakoze cyane Imana iguhe umugisha ngira ngo nkuko mbigusabye kandi nibaza kutabinyangira ndifuza ko turi bo dushaka undi munsi tugakora igice cya kabiri yego wowe ari wo nge mikoro nzana ifunga noneho kuko impamvu mbyifuza ndashaka kuzayifunga tuzaturi kumwe tugenda dufata ariko umwanya azaba ari wawe ndifuza ko donc igice cy'imbaraga kuko gucika intege twese ducika imbaraga rimwe na rimwe umuntu agizwe na n'intege nke 100% yego akandi akagira imbaraga zituruka ku mana 100% yego none rero icyo nifuza ni igice cyo gukomera igice cy'imbaraga kuburyo nundi muntu byo ushobora kubyumva akavuga ati nange ndahantu hasa naha kuvuye yaraciye bigakunda nange reka nkomeze bizakunda rero Imana iguhe umugisha kandi suku kubeshya Imana izi yireba mu mutima ngo nzangenda gukunda kunda nukuri kunda indirimbo waririmbye nge watangiye kuririmba ntaranabitekereza nta n'igitekerezo ndabyibuka wajya guza ku rusengero iwacu icyo ngukundira cyane ibyo ufite ni ibintu bitanga ubuzima hari ibintu biba bimeze nka morale yego kuburyo bimeze nko kugama amazi y'akazuyazi ariko hari nibintu wumva biguki bikuvura bikugira undi muntu so rero indirimbo zawe umubiri byumvikana ko ntamaranga mutima arimo kugira ngo wirehereza abantu mbese kombona uru rugendo rugiye kundushya ibyo ni ibintu by'umugenzi uri mu nzira ijyayo rero nkwifurije gukomera kandi nkwifurije n'andi maboko Imana iguhe n'andi maboko agushyigikira haba muri uwo murimo wiyemeje utoroshye wo gufasha abantu abana bakiri bato ukabereka inzira ndetse n'ibindi bisanzwe byo mu buzima busanzwe Imana ikomeze guteza imbere urakoze cyane sinzi rero niba wabwira abantu imbuga ukoresha niba wamuha na nimero do telefone nta kibazo mbonje nta kibazo urubuga nkoresha cano yanjye amazina yanjye yombi abingenzi Gonzague ukigeraho rero uhita ubonaho ibihangano gusa ariho uturirimbo twa kera zira nizo ziryoshye umuntu uzagiraho ndakavuga ati mbonye hariho amashusho ya kera uzihangane niyo ahari gusa hamwe no gusenga n'ibyifuzo mfite numva nkwiye gukora video iyo mu gihe nk'iki ariko dushingiye ku bushobozi ntago ndabigeraho mu gihe gikwiriye numva Imana hari umunsi zagituritsa nanjye nkakora ka video kagaragara bye numva ako igikomeye dukeneye ni amagambo kandi igikomeye nanone wa mugani nkuko bivuze nivuga cyane ariko n'igihe abantu bose turabakeneye abakeneye amagambo hanabandi bakeneye kumva amagambo ariko bareba ama image meza